Nzovu Nzoviste, uyu wakubise show muri Gen-Z Comedy, akemererwa telefone y'akasamutwe, akayemererwa n'umuhanzi The Ben, dore yuko Nzovu Nzoviste yavuze yuko ngo yakuze yumva indirimbo za The Ben, bikaza gutangaza abantu, bikabasetsa, bakavuga ati: "Se Nzovu abishakiye iki?" Uyu Nzovu yaje kwemererwa telefone nyuma y'uko yakubise show, ewana, show ikagenda neza hamwe na Yakamwana. Ikindi, akavuga yuko akunda indirimbo za The Ben, ariko imbogamizi afite akaba adafite telefone yo kuba yabikamo izo ndirimbo kugira ngo abashe kujya azumva. Muyoboke rero, manager, nk'umumanager w'ibihe byose, yahise avuga ati: "Niba ari icyo kibazo ufite, reka nze mbwire The Ben arebe uko yakohereza agatelefone, uzajya ubasha kubikurikirana, ibintu bigende neza." Ntibyatinze rero, telefone yamaze kumugeraho Nzovu, dore yuko manager Muyoboke yahise amupfumbatiza n'akandi kantu rwose gafututse, gasobanutse, kugira ngo abashe gufata telefone ayige anafata n'akantu, dore yuko Nzovu nk'umwana wo mu gashyokero cyangwa umusaza wo mu gashyokero agomba kuba ari kwimeza neza ukuntu. Ariko abantu bafite impungenge y'uko iyo telefone yayigurisha. Ibi ni iki?